Kwivamo. Ese kuri kwerekana imbere gusa udahindukira ngo Ariko turebe si n'inyuma? Mbumbaza iki wowe? Eh? Turebe n'inyuma. None se Abagabo kwerekana b'iyi imbere minsi hose? babaye bate? Ahubwo se rwose Yego ra. Twabwivugiye kuko mwari mwabwiye. Se wowe mbwira se. Chérie, yambi yambi. Wimbwira ngo yawe. Iki ni ukuri Ariko uzi ibibazo wanesheje hano? Uretse Wowe. banza unyambire, ibindi turabi. Mbabarira ariko. Reba nk'ubu ngubu ngeze aha ngaho twavuganiye ko ndi buhamusange, ndamubuze. Sha, ayo twavuganye arayakuba kane. Ariko reba mpagaze umuvuduko. Mbega umwana, mbega umwana, mbega umwana, mbega umwana we! Ese we, Sha, noneho ndemeye. Wemeye iki? Mbega umwana waje mu gasima mushya we, baba we! Wemeye iki? Nta ibintu nibyo. Ese umuntu yasaze? Mbega umwana uteye, mbega umwana uteye! None se ngo meze ute? Njye nahomye ndeba inyuma, Ese imbere uri kureba n'inyuma. iki? Uri kureba iki? Meze ute se? Meze neza, meze neza. Waje mu gasima ryari sera? Ariko abahungu b'iyi minsi mwabayemo. Dore umwana we. Akahe gasima? Kuva naba mbonye, noneho mpuyemo. Akahe gasima? Mbona agiye kubakuramo ra. Abahungu b'iyi minsi None se mwabayemo. Marata? Nimba mpagaze aha ngaha, agasima se uri kuvuga ni ibiki? Uri mu kazi se? Akahe kazi? None se ubwo akazi kanyu murakazi? Ese akahe kazi? Wagumye uvuga akazi, akazi, akazi ni akahe? Akazi kubyirengagiza ko kazi. Akahe kazi Wingora, wingora, akazi urakazi. Njyewe mpagaze aha ngaha hari umuntu ntegereje, uri kumva? Akahe kazi uri kumbwira rero uri kubona njyewe mpagaze aha Ibicenye ngaha? murabizi nawe. Akahe se? Akazi kuko urakazi, ntukajijishe umuntu sura akayemera. Akahe kazi? Wivuga ngo akazi, gerageza uvuge icyo kintu uri kuvuga icyo ari cyo. Ni akahe kazi uri kuvuga? None se ubwo utambeshye, abantu bahagarara aha ngaha ntabwo uzi akazi bakora? Aho nahereye mvuga. Abahungu b'iyi minsi mwabaye mute? Eh? Uko ubibona. None se niba umuntu ari kugenda akaza agahagarara aha ngaha, ubwo nawe ahisaba? Ibyo simbizi. Umva mubwire rero wa muhungu, ukumva? Ibyo no kumwita. Ibihugu by'iyi minsi byabaye bite? Nta n'isoni wowe. Mana yanjye, chéri nawe ibintu ari kunkorera, mana yanjye, reba ukuntu ari kuneza ibirara byanga ku muhanda. Mana yanjye, ni ikibazo. Bimeze bite se wowe? Meze neza. Ese uri uwahe? Wowe urinde umbaza ngo Hari ubwa mbere nkubonye muri aka gasima, waje mu biki? Wowe se uri iki buryo Nawe uza se umbaza waje hano mu uza umbaza gasima? ngo Hindukira mbere. Nose ibi bintu wambaye ni ibiki? Wowe se ahubwo aka ni agaki wambaye? None se nyine abibera hano ntabyibye? Ngo mwuka byarabyo, urwo nahuye narwo uyu munsi ntagahomamunwa. Wahuye Haje n'iki? Mayiwawe w'umuhungu, noneho haje umukobwa wambaye agace k'ijipo. Oya, noneho yaba atari byo wajemo ntabwo uba wakagombye guhagarara hano. Ese none ibi ni iki? Ntabwo uri mu cyiciro cyo guhagarara hano. Iki? Aha se hakorerwa ibiki ubundi? Niba atari byo wajemo ibihakorerwa, ntabwo mbizi ibyo wajemo. Nkawe ubizi ibihakorerwa, wansobanura ukambwira ati aha ngaha hakorerwa ibi n'ibi. Oya, ahubwo mbwira wowe wahaje mu buhe buryo? Rero nkubwire wa mukobwa we, njyewe mpagaze aha ngaha negeje chéri wanjye, tugiye guhura, uri kumva? Ntabwo sinzi ikintu muri kunshakaho. Ke ngaho ukomeza witegerereze chéri ntari. Makuru yanyu? Ndabona mwageze ku kazi. Uri mu kazi se? Uri? Yo mu kazi. Ese ntabwo uzi abahagarara hano akazi bakabura? Ntabwo uzi abahagarara hano akazi bakora se? Ese kuri kwerekana imbere gusa udahindukira ngo Ariko urebe si n'inyuma. bwumbaza ikibazo. Urebe n'inyuma, none se ko Abagabo werekana b'iyi imbere minsi honyine? babaye bate? Umukobwa se BP ziwe ra? Ahubwo se rwose Yego ra. twakwihuye kuko mwari Se wowe. Turashize none. mubwire. Tugende we, turivuganira twahageze. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo, mbona wewe songa libala oh yeye. Ukabona umuntu w'umugabo ari kugenda mu muhanda agati uyu ni umugabo, kumbe byararangiye. Ndebera nk'iriya nshinzi umukobwa atwaye. Ubwo si ubwo ese umwami wanjye, mbashije kumirwa. Cyakoze chéri wanjye yatumye mpagarara aha ngaha. Sha, anyeretse ibintu byinshi, nubwo nawe mbona yatinze, nawe wasanga yagiye muri ibi byose. Amakuru se ni byiza nese ko nawe waje kugasima? Hereye kare numva agasima, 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 agasima. Igihe byanshanze mu gasima kariya. None se hano usizi ko hagarara abakobwa batihesheje agaciro? Kandi ejo ntituri mu masengesho batubwiye ibintu? Njyewe chéri wanjye yambwiye ati genda uhagarara aha n'aha, ndaje mpagusanga. Ntabwo nayizi rero ibintu bihakorerwa. Rero aka gasima ashobora guhagaritseho kabaho abakobwa batihesheje agaciro, bifata nabi, ba bandi koko utanabara mu bantu Imana yaremye. Mbese niyo mpamvu numvaga haje ibisaza ngo waje ngo ku gasima, ngo none se ngo ibiki ese byagenze bite, abasore, ibirara, ibiki? Shyamba, chéri wawe yagukoze pe. Aha hantu hagarara abakobwa, usibwa nakubwiye ko ni indaya, nta nubwo kiri abakobwa babaye indaya. Nyine njyewe ibyo ngibyo njyewe ntabwo urabizi, turasengana. Ntegereje rero chéri wanjye naza, nanjye urabona naje. Cyane, nanjye rero nari ngiye gusenga. Reka ngende nihute batanamana ngasanga icyumba cyuzuye. Reka ngende, ubwo turaza gusubira. Sawa. Imana ikurinde chéri wawe atebuke. Mana yanjye, uyu munsi nahuye n'ibibazo. Umuhanda ishobora byose. Chéri, yambi yambi. Wimbwira ngo yawe. Ni ukuri. Ariko uzi ibibazo wanesheje hano? Uretse Wowe. banza unyambire, ibindi turabi. Mbabarira, ariko nirirwa aha ngaha nkutegereje, abantu bose bacaho banyita indaya, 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 ari wowe wabiteye. Aha ni isoni. Usanga Ukuza ngo uri mu nzu y'indaya. Nta n'isoni. Umva nyine, njye nahuye na embouteillage y'amaguru, ibintu byari byakaze. Si ubizi se ko isaha ntari Kuki nyizi ko utampamagaye ngo umbwire ati byagenze gutya? Amayinite Basi pyu mva aha ngaha. Bayatwaye kare rugikubita do. Ibisaza bikaza ngo waje ngo kugasima. Reka genda. Indaya zikaza ngo waje kugasima, ari wowe wabiteye. Chéri wanjye, ibisaza byakozeho ikunizeye. Mbabarira, none se wowe wabiteye nubwo byakora? Ubwo rero ushobora gusanga aha ngaha wahagaze hajya hategera ba bakaritasi b'indaya. None se wambwiye ngo mpagare aha ngaha utabizi? Ese iyo ubanza ukoya aha ngaha, ni uko nyine ari hafi. Njyewe ntabwo ibya hano nsanzwe mbizi, nahaciye rimwe Waneye gusa. umujinya, waneye umujinya, waneye umujinya. Ngaho nyambira rero, si uwambabariye se? Nuko nyine ni chéri wanjye ariko yambwira. Yesu ashimwe. Ayo maso. Ni ukuri kw'Imana nari ngukumbuye, iyo ntabura na embouteillage. Umujinya nari mfite, Oya, numvaga ndi gukora iki giti kiri hano Kamubwire. nakigukubita, ubundi washaka Umukobwa tugashwana. mwiza nkawe ntakagire umujinya, warakaye ubwo waba ufite. Oya, have sigaho. Ahubwo se twigendere. Tugende. Twigendere.